ndibana ubundi genyine ntawe sinagiraga nitumaga muze abandi duturanye ariko nza gutekereza ndyamye ndavuga nti umuntu w'umukecuru utagirawe si nereka niyubakiriwe si nziza kandi zabera abandi icyitegererezo babonye nubatse wese nziza nabo baravuga ati reka natwe tuzubake wese nk'iya wa mukecuru Patricia ingo 4,506 batari bafite ubwiherero pourcentage y'ingo hano muri Nyamagabe y'abaturage bafite ubwiherero yavuye ku kigeranyo cya 62 igera ku kigeranyo cya 76 banezerewe ntabwo njya kwirirwa mvuga ngo ngiye kwituma ahandi njya muri wese yanjye ubu ndaryama ngasinzira